Buriya zebra ni ibara ry'umwihariko. Iyo wambaye zebra uba usa neza. Iyo wambaye zebra uba wigiriye icyizere, uba wifitiye icyizere muri wowe. Ikindi, uba uri unique. Ikindi, uba uri n'umusirimu. Buriya ikintu cya mbere cyiza, iyo wambaye umwenda uzi ubusobanuro bwayo, kandi ikindi ukaba uzi ahantu ugomba kuwujyana. Ngwaye ikaze ku gicumbi cy'ubwiza. Niba uri mushyashya hano, njye nitwa Kisa Edusi. Niba ukunda kwambara neza, niba ukunda gusa neza, ikigeretse kuri ibyo ukaba ukunda gukora amafaranga cyangwa ushaka gukorera amafaranga, ndagushishikariza rero gukora subscribe, warangiza ugakanda kuri ako kazogera kari ku ruhande, kugira ngo igihe cyose na uploadinze video uzajya ubona aka notification. Sinahwema rero gushimira wowe udahwema kunshyigikira uko bwije nuko bukeye, sharinga video zanjye, mu like, mu comment. Imana yo mu ijuru ikumere umugisha. Nizere ko rero mumeze neza, nanjye meze neza of course, kandi nawe utameze neza, Imana yo mu ijuru iguhe kumera neza. Mbaza ngo uyu munsi tugiye kuganira kuki? Nk'uko nabibemereye, nk'uko mwabisabye muri benshi ngo njye mbabwira ku mabara agiye atandukanye, icyo amaze, icyo wayambaza, uyu munsi tugiye kureba ku ibara ry'isirimu, ibara ryiza, ibara riri unique nk'uko tubibone mu kiganiro, ibara utabonana umuntu uwo ari we wese, ari ryo rya zebra. Umunsi tugiye kureba zebra. Murabona ko naje mbyambariye, murabona ko naje nambaye zebra, nambaye ishati ya zebra n'ipantaro y'umukara. Murabona ko byanga bikunda mu ishati harimo umweru n'umukara. Navuze ati reka kireho ipantaro y'umukara, nayo nta kintu itwaye. Uyu munsi rero tugiye kuganira kuri zebra, ibara ryiza, ibara ridapfa kuboneka ahantu hose, ibara ridapfa kubona umuntu uwo ari we wese aryambaye, ibara ry'irisirimu, ibara ry'iriyobozi. Tugiye kuriganiraho rero kugira ngo turusheho kwambara neza, turusheho gusobanukirwa amabara. Ngiye kujya, nk'uko nabibemereye, mwabinsabye nkabibemerera, ngiye kujya nza mbasobanurire ibara icyo rimaze, icyo rivuga, ibyo ugomba kuryambaraho, mbese muri rusange mbereke n'amafoto mbyambaye kugira ngo turusheho gusobanukirwa. Nawe nuvuga ati byanga bikunda, nimba mfite ikintu cya zebra, nimba nzakigura, nimba nteganya kukigura, nzabyambare nzi icyo risobanura iryo bara, cyangwa nzabyambare nzi icyo nzabyambarana, yaba ari ipantaro ya zebra, yaba ari ishati, yaba ari ikanzu, yaba ari ijipo. Rero ndaje dutangire na video yacu. Guys, rero nk'uko wabibonye kuri title cyangwa wabyumvise muri introduction, uyu munsi tugiye kuvuga ku ibara rya zebra. Urabona ko iri ari ikote rya zebra, nambaye n'ishati ya zebra. Rero zebra ushobora kuyasanga mu bwoko butandukanye. Nyine imyenda ushobora gusangamo imyenda ushobora gusangamo imyenda ya zebra. Zebra ushobora kuyisanga mu ikanzu, zebra ushobora kuyibona mu ijipo, zebra ushobora kubona mu ishati, zebra ushobora kubona mu ikote, zebra ushobora kuyibona mu ipantaro, zebra ushobora kuyibona mu isakoshi, zebra ushobora kuyibona mu nkweto, zebra ushobora kuyibona no muri ka gatambaro umuntu afungisha karuvati. Zebra mbese nta kintu na kimwe, n'isuti ya zebra ibaho, n'ikariso ya zebra ibaho. Rero ibyo ni ibintu ushobora gusangamo zebra. Ushobora kuba utambara amakote, ushobora kuba utambara amakote ariko wakambara ijipo, ushobora kuba wakambara ikote utakambara n'ijipo, ukaba wakambara ikanzu ya zebra. Rero niyo mpamvu navuze ati yanga bikunda zebra ni ibara ryiza, reka turiganireho kugira ngo nujye uba uryambaye ujye wumva hari ubusobanuro bw'imyenda wambaye. Ikintu nshaka ko dusobanukaho cyane, gira ubusobanuro ku myenda igiye itandukanye wambaye. Waba wambaye umutuku, uvuga ati uwo nambaye umutuku bisobanuye gutya, cyangwa wambarana n'iki, cyangwa wawujyana hano na hano. Rero niyo mpamvu ni muri urwo rwego navuze ngo reka mbabwe kuri ino bara rya zebra, kuko ni ibara nkunda kandi nasanze atari njyewe njyenyine urikunda, namwe murikunda. Rero dore ibara rya zebra icyo risobanuye. Igihe wambaye ibara rya zebra, ujye wumva ko nyine ubusobanuro bw'umwenda wambaye. Ikintu cya mbere zebra isobanuye, zebra isobanura kwigirira icyizere. Iyo wambaye ibara rya zebra, biba bisobanuye ko wowe wifitiye icyizere, uri self confidence, uba wigiriye icyizere mu myambarire yawe yose. Ikindi cya kabiri, zebra iyo uyambaye ujya umenya ko uri unique, ariwe mwihariko wawe. Mbese igihe wambaye zebra ujya umenya ko uri unique. Umuntu uwo ari we wese ushobora kwinjira mu kirori icyo ari cyo cyose, ushobora kwinjira ahantu hari abantu 1000, ugasanga niwe wambayemo zebra wenyine, urumva ko uba uri unique. Rero iyo wambaye zebra jya umenya ko uri unique. Icya kabiri, wifitiye icyizere. Icya gatatu, bisobanuye ko uri umusirimu. Nujya wambara zebra, ujye umenya ko uri umusirimu. Mperutse gukora ku mashati, amabara y'amashati wakagombye kuba ufite, ndakeka na zebra narayishyizemo. Rero zebra ni ibara ryiza ry'irisirimu, zebra ni ibara ryiza ryerekana ko nawe ubwawe wifitiye icyizere, zebra ni ibara ryerekana ko uri unique mu myambarire yawe, ufite umwihariko wawe mu myambarire yawe. Urumva ko zebra ni ibara ryiza. Umuntu wambaye zebra, ujya ugira ngo uriya muntu ni umusirimu, ujye uvuga ngo uriya muntu ni umusirimu. Rero ibyo nicyo kintu cya mbere ibara rya zebra risobanura. Hari amabara yagenewe kwambarana na zebra. Buriya hari amabara atajya apfa guhura pe, ariko hari ayandi washyira ukavuga ati: "Wow, uyu muntu yari yambaye neza." Ni urugero, zebra ushobora kuyambarana na white, ushobora kuyambarana n'ipantaro y'umweru cyangwa ijipo y'umweru, cyangwa ugashyiramo mo imbere ikanzu y'umweru. Zebra ushobora kuyambarana n'ipantaro y'umukara, aribyo mbereka hano ku mafoto. Hano nari nambaye ipantaro y'umukara n'ikote rya zebra, ahandi nari nambaye ipantaro y'umukara n'ishati ya zebra. Ndi kugenda mbashyiraho amafoto kugira ngo urebe ukuntu ibintu byari bisa neza, ibintu byari bimeze neza, ukuntu nari nifitiye icyizere, ukuntu nari ndi unique mo ukuntu. Zebra ushobora kuyambara kuri red, ushobora kuyambara kuri black, ushobora kuyambara kuri white, ushobora kuyambara kuri beige, ushobora kuyambara ku mutuku, ushobora kuyambara kuri green, ushobora kuyambara kuri pink, ushobora kuyambara kuri silver. Ayo ni amabara ageze muri arindwi cyangwa umunani ushobora kwambara ku ibara rya zebra. Ushobora kuba wambaye zebra ku ipantaro, iyi pantaro ya zebra, ugashyiraho mu hejuru ishati y'umukara cyangwa umweru, cyangwa ukaba washyiraho beige cyangwa washyiraho umutuku gutyo. Ushobora kuba wambara agakanzu ka zebra, ubwo wowe wahita ujyanisha ku nkweto n'isakoshi, ukaba washyiraho isakoshi ya pink, ukaba washyiraho inkweto za silver, ukaba washyiraho inkweto za red. Ubwo ayo ni amabara rero ajyanye n'ibara rya zebra nk'uko ndi kubabwira. Dore rero impamvu zebra ikunda kwambarwa n'igitsina gore cyane cyane, kuko murabibona cyane nta mugabo ukunda kwambara ano mabara y'amazebra, kereka yari umufashion. Dore rero impamvu ngewe nagiye nkora research. Dore rero impamvu abadamu dukunda kwambara, cyangwa igitsina gore dukunda kwambara ibara rya zebra. Impamvu ya mbere ni uko zebra ari ibara ni ibifite tissu idasaza. Iri koti ushobora kuryambara imyaka na 500, ikaba yashira, uko wariguze akaba ariko rikimeze. Rero zebra ni umwenda udasaza cyane, ni umwenda udasaza vuba. Ikindi kintu cya kabiri, zebra ijya ku bintu byose, ijya ku bintu byinshi cyane. Wumvishe byibuze amabara umunani igomba kujyaho. Amabara umunani, mwa bantu mwe, ntabwo ari iki, ntabwo ari amabara makeya. Amabara umunani ushobora no kumara n'amezi 3 utararangiza. Uvuze ngo reka njye nyuzamo nambara zebra, ushobora no kumara n'amezi 3 utararangiza kwambara ya mabara umunani. Urumva ko zebra isa nkaho ijya ku bintu byose. None ikindi cya gatatu, zebra, impamvu igitsina gore dukunda kwambara iri bara rya zebra, ni uko zebra ijya ku bintu byose. Ushobora kuyambara ku ipantaro, ushobora kuyambara ku ijipo, ushobora kuyambara ku ikanzu yawe, ushobora kuyambara ku ipantaro yawe, ushobora kuyambara ku ijipo yawe, ushobora no kuyambara ku ikanzu. Urumva ko ijya ahantu hose, ntabwo ijya ibangama. Kandi si ukuvuga ngo ni zebra ya black and white gusa, habaho na shokora and white, hakabamo pink and white, pink and black, black n'icyatsi, ibi kuno ivanze nyine. Harimo amabara agiye atandukanye. Ngewe nuko mfite ni munsi nashatse kubereka iyi ya black and white, ariko harimo amabara agiye atandukanye. Rero igihe wambaye zebra, ujya umenya ko bya bisobanuro byose ubyambaye wowe ku giti cyawe. Hari igihe twambara umwenda ugasanga ntuzi igisobanuro cy'umwenda wambaye, ntuzi igisobanuro cy'ibara wambaye, ugapfa kwambara gusa utazi ngo wanarijyana hehe. Ibintu rero, tugeze ku bintu ugomba kwitondera, ugomba kwirinda igihe wambaye zebra, igihe wambaye ibara rya zebra. Ikintu cya mbere ugomba kwirinda, urabona ko mwaha mu gatuza ngewe nyambaye, ntabwo nigeze nshyiraho accessories, nari nambaye amaherena. yonyine n'impeta zonyine n'aka kaburonje. Kwirirwa rero ushyiraho amashanete rwose, hari igihe bishobora gupfa, hari igihe bishobora kutagaragara neza. Rero igihe wambaye zebra, irinde gushyiraho ama accessories menshi cyane. Wambaye ibikoma 900, wambaye amahereni 1000, washyizeho shanete 20. Igihe wambaye zebra, gerageza ushyireho utu accessories dukeya kugira ngo ibintu byawe bigaragare, kugira ngo ibara ryawe rigaragare neza, ribe irisirimu nk'uko hano nari mbyambaye. Ikindi nakubwira kuri zebra, nimba wahisemo kuryambara hasi no hejuru, gerageza ubicange. Nimba wambaye ipantaro ya zebra, hejuru ushyireho ikindi kintu. Nimba wambaye ikote rya zebra, hejuru ushyireho, hasi ushyireho ikindi kintu. Nimba wambaye inkweto za zebra, uzambaranye n'ikindi kintu. Zebra hose ntabwo biba bisa neza, ntabwo biba bigaragara neza. Ikindi, usibye ari amabara nababwiye ajyana na zebra, gerageza wirinde ayandi mabara, gerageza wirinde ayandi mabara. Ni urugero, nimba wambaye iy'umweru n'umukara, ujye gushyiraho ipantaro ya shokora, urumva ko biraba zebra yawe iraba idasa neza cyane. Ariko ushyizeho agapinki nakubwiye, ushyizeho ako ka golden, ushyizeho ako ga silver, waba wambaye neza cyane. Gerageza kumenya amabara amacingana n'iri bara rya zebra nk'uko nayababwiye uko ari umunani cyangwa arindwi. Kadusoreze rero kuri iyi ntuza ivuga ngo hari ubutumwa uri gutanga iyo wambaye iri bara rya zebra. Nk'uko ngiye muri kubibona hano ku ifoto, hari ubutumwa natangaga nambaye ino myenda ya zebra. Ni urugero, ubutumwa bw'uko ndi classe nyine, ndi umuntu uri classe, umuntu wiyubashye. Icya kabiri, natangaga ko nifitiye icyizere. Icya gatatu, ko ndi unique nk'uko nabibabwiye. Icya kane, aricyo cya nyuma tugiye gusorezaho, uwo wambaye zebra, ubutumwa uri gutanga, uba utanga ubutumwa bw'uko wiyitaho, uri umuntu wiyitaho, uri umuntu wikunda. Buriya iyo umuntu yiyitaho aba anikunda. Nimba utajya ugerageza kwiyitaho rwose, sinzi. Rero umuntu wiyitaho buriya aba anikunda. Rero nibwo butumwa utanga iyo wambaye ibara rya zebra. Ndumva kuri ino zebra nta kindi kintu narenzaho. Aha niho video y'uyu munsi irangiriye. Uyu munsi twarebye ku ibara rya zebra. Ni ibara ryiza nk'uko nabibabwiye, ni ibara ry'irisimu, riri unique, udapfa kubonana umuntu uwo ari we wese. Niba hari umuntu uzi ukunda ibara rya zebra, cyangwa wajyaga wumva uvuga ati: "Hey, zebra ndayikunda," musharinga ino video. Ikindi ngusabye, sharinga ino video igere ku bantu benshi, liking, umpe comment, umbwire niba ushaka ko nzagukoreraho cyangwa ibara ukunda, cyangwa ibara ushaka ko nzagukoreraho, icyo risobanuye, aho ugomba kurijyana n'iki. Iyi zebra yaba ni wayijyana mu kirori, wayijyana mu nama, wayijyana ahantu aho ariho hose. Nababwiye ko yambarwa ahantu hose. Rero ino zebra ni nziza cyane. Rero niba hari ibara wumva ko nzagukoreraho, cyangwa ushaka ko nzagukoreraho, cyangwa ibara ukunda rwose, ntutinye kuryandika muri comment. Ikindi, mushyiremo imitima myinshi, munsabire umugisha. Ikindi nakubwira, ngwino wambike neza. Urabona ko uyu muntu yambaye neza byanga bikunda, kandi nanjye urabona ko byanga bikunda nambaye neza. Ngwino wambike neza. Rero nta muntu utaberwa, narabibabwiye, biterwa n'umuntu wakwambitse. Rero mungane, nkorera muri Tropical Plaza imbere ya TDMR. Dore nimero zanjye, unyandikire kuri iyo nimero. Kandi nawe udafite nimero yanjye, wakagombye kuba ati: "Cyusa, savinga ino nimero kugira ngo njya mbona status zawe ako kanya mpita mbikora." Rero ikindi, umva, nambika abadamu imyenda yawe yose. Ushobora kuba utambara ipantaro, wambara ijipo, amajipo arahari. Ushobora kuba utambara ijipo n'ipantaro, wambara ikanzu, nayo arahari. Amakote meza nk'aya ngaya arahari. Umuntu utaramahira rwose sinzi ikintu abura. Kandi nawe wamahiye, Imana yamwijije ikomera umugisha. Kandi nawe utaramahira, Imana iguha amafaranga. Ikindi, ngira social media arizo mpostingaho n'amafoto y'iyi myenda. Ya Instagram yanjye ni Cyusa Eduse, TikTok ni Cyusa Eduse, indi TikTok ni Fashion Ifu Eduse. Ndabakunda cyane. Rero mureke tuzahure muri video itaha. Bye.